Ntabwo bufite ko urimo satani sha Turashize none ndayafite uri muyafite Bana nibiraya hano. Continua,
Zikora rwose nago nzazikumbura ahubwo nabagabo bazijyamo sha nuko basengera rwose nago nzongera gusubira mu ndaya zuko gitangiye kunsakasaka najya mbona akinsaka nahise nirukanga kugira ngo gitangiye n'amafaranga nari mfite 100,000 hano cyari gitangiye gushoka mu mifuka yewe sha mwana nakeza kindaya Reka, ntabwo nzongera ahubwo. Simureba ko ndi hano. Ntabwo nzongera ahubwo namwe nimba munazijyamo muzihorere kuko nakiza kindaye. Reka nigendere.